We. Yewe, ngaho wicaye hano, reka kamagusige, ndaje hari utuntu ngiye kureba mu nzu, ndaba ntunganya no mu cyumba cyawe. Mama, urakoze. He shot you. Ariko mana, koko nzabigenza gute koko? Kandi chéri wanjye yakoze accident, nawe namubuhiye, none amaguru narayabuze, abantu bose bari kunshinyagurira. Mana we, n'amaso yarapfuye, ndi guta inkunda nk'umwana. Photo. Mubirizi, mubiri, umva ukuntu kiri kuvuga kino kigwa. Urambwira sogoro mara, umbwirire urwo runtu akana b'abana nabwo ubu ntibabuze ko. Akira akagori, akira, akira akagori. Nirufatwe si ibyo. Akira akagori. Nta n'uburyo. Uretse wagingiye wari umara ukuntu ureba nk'urugogigogi ruri guta inkonda, wangira ngo ni imbata iri kurya iminyorogoto. Uraguhimye se, uraguhimye ku buryo rucyanga, ntabwo njye narya ikintu urwo runtu rwakojejeho umuntu. Umva, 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 sinari uko byari byana nk'ibi ngibi, ntabwo nyibyaye. Ubwo ngubwo njye najugunya. Ndebera ukuntu Najugunya kuko rumeze. n'ubundi abantu bara ubu ikintu yakireba nka Akira se. Ubu wasanga Nta wasanga nubwo ruzi gufata ikigori sha. Ubu wasanga ahubwo ruri nyina. kurira ubundi. Nyina wasanga yarajyaga kuvoma akavuga ngo mugire vuba ngo nsize umwana mu buriri ngo araryana, ari iki gicucu asize mu buriri. Akumana ubundi ubu ngubu rurago gwinera, wasanga ari ukuntu. Mbese ubu wowe urabona byabura nande? Basi noneho reba, ruri mu isafuriya, isafuriya ntabwo gwayineyemo. Uzi ko koko ari mwe njye ntabwo nari nabibonye, njye nahenze ngo cyicaye no ku kantu k'akabuye. Akumuretse urazireka numve niba ino safuriya ugwayineyemo. Umva. Njye nahoze mbyumva ndi nicaye hano ngaha aho. Mana wine, aguze ko amaze umwaka wose y'inyama, wakinuwe isafuriya amaze umwaka Ikintu y'inyama. bishobora kuba nta n'ababyeyi. Ubundi se bafite ababyeyi, umuntu wamusize hanze nuka gutya ubu ngubu amwitaho. Ubundi si uru rwakwiye. Cyangwa we. Nta magurura. Yewe gagape, nibwo nahura n'umunuko nabaho. Yewe. Mubirizi, mubirizi. Sunze gapere, ariko nibwo muhe n'umunuko, suze imyaka amaze imyaka 800, ariko umunuko muhe nawo nta kasa mutwe bimwe bajya bavuga. Icyo kigo nanjye rwose cyaca nemerutse kwaca ejo bundi niviriye igihambukiye nsanga rwicaye aho ngaho, ahubwo ngewe nagize ngo wenda rwicaye ku kantu k'agatebe, ntabwo nari nzi ngo rumeze gutya. We! Reka ari gutya rwari rumeze. Mana yanjye, noneho ndimo kwita niborosa kubera umunuko do. Ariko ibyo biri network birukuyemo, kora mujugunye hariya. Mama, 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 mama! Mwana wa, ninde uri kumvukira umwana? Ninde wakubwiye nabi? Njyewe mbwira abo bantu bakubwiye nabi, ariko nk'ibi bicucu biba byaje kunkorera iki mu rugo? Kandi ubu njyewe, reka njyewe mubwire, ubu naho birimbura njyewe hakagira ikintu kiza kwirirwa kincokoreza umwana kimubwira nabi. Namubyaye muri kureba, nuko se mwebwe muri bazima, nuko mwe muri bazimara. Ah, ngende nabirambiwe. Ikintu kizaga, reka njye guhamagara ubuyobozi, reka mpamagare ubuyobozi mumbwire ukuntu mwirirwa muntutereza umwana nk'aho mwamubyaye. Nababujije kugaruka hano, mwanze kunyumva. Ikintu muba mushaka ntabwo njye mba ndi kugishaka. Ndumva reka nze gatoya, nta telefone mfite, reka nze njye kubireba. Reka telefone yanjye njye n'ibintu binesha umutwe. Reka ndabereka njye nimbafata, reka ndabereka, mana yanjye we. Mubirizi, no baratwica we. Koko none njye hari ikintu mba nibaza. Noneho mama we araza aratwica. Muri mwebwe ninde wari uri kuntukira umwana ngo? Wavuga ibyo wavugaga. Ninde? Akambara ukavuga ibyo Mumbwira wavugaga. umuntu wari uri kuntukira umwana. Dore ni iki. Ase ngenda perezida. Wasohoka. Mwabivugaga kubera iki? Uragira ngo bankuremo nyababyeyi mwana, mbabarire. Bagutsinde. Mwabivugaga kubera iki? Ntabwo Kibazo impamvu, kibazo ni iki? Ubwo nyine ukuntu byagenze. Byagenze bite? Mbwira vuba vuba. Umva, nyine ndi kwirira ikigori njyewe, ntabwo ari njyewe ntuye. Heraho Naje ni ntabwo uri kuvuga ngo umwana. Nicyo Ngende mu ikigori, uyu nguyu araza ari kumbwira ngo na mwana ari kunuka, ngo yicaye mu Ntabwo se isafuriya. ari wowe wanzanye ukambwira ngo reka ujye kwereka umwana? Mwebetse muzajya mwirirwa munukira umwana, mumutuka ngo uko mwebwe mwavutse mumeze neza. Uyu we yariremye? Hari ubwo yiremye? Ni nanjye kimbarize. Oya, ni uyu nguyu njyewe ku ikigori. Nicyo. Kuramo, kuramo nawe nkurebe muri icyo gisura. Kuramo. Isura. Ndavuze kuramo, kuramo ndebe. Data, mama bamenye neza. Mwateye n'amarinete. Amanete niwe Niwe wayataye. yatwaye, nubwo yazayambika ingurube. Niwe yari yayikodeshereje iwabo. Ngiye kubakubita, mana yanjye, muzongera. Hoya, ni gikubita, ntazagaruka aha, ntazagaruka. Mwadutabaye mwangurube. Twongeye guhamagara polisi, twongeye guhamagara polisi. Ibyo nimubwira neza, ibyo mubwira neza, amarinete niwe yatwaye, ngo azayambika ingurube, ngo niyane, ngo agiye kuzawe. Yanka iwanyu ntabwo. Uragerera umwanya umwana wanjye n'ingurube? Hoya, none se si cyo cyavuze ngo kira? Mukubite njyewe, nanjye bamfungire rimwe. Oya, mbabarira, nicyo gikubite, watega bakagukubita bakatsindwa, tega baguhonde wa kintu. Reke mbabwire, mugume hano nzane telefone mbereke. Telefone yigize kandi. Ndabahamagariza ubushinjacyaha. Uzihamagarize bakujyana. Ndayihamagara. RIB. Ndayihamagara. Mana we, karuvati ntazanyema nto ziraciga RIB. RIB. Ujya Ndayihamagara. uguhamagariza RIB umwana. Bakujyana, ni wowe. Ndayihamagara. Ese undi wambaye ingofero yanjye wa kigogi, ubundi wowe si wanzanye hano? Reka Wambaye ingofero yanjye si wanzanye hano? Ngaho ntayitakana nyitakana. Ndavuze ngo mwese barajya kubafunga. Badufunga. Barabafunga mwebwe. Bamufunge, bamufunge. Barabafunga, ntimukaze mu rugo rwanjye ngo muze guteza akavuyo munukira Bamujyane. umwana. Bamujyane. Ariko ntabwo barafunga nyenye nawe turajya. Mwese Turajyana. barabafunga, mwese barabafunga, mwese barabafunga. Oya, baramujyana, bamujyane. Tukaze twamushinyagurira. Yego nyine, mwamutukaga se kubera iki? Hagiye umwana afite ubumuga. Afite iki? Ubumuga. Ntabwo bavuga ubumuga wanjye. None se mubirizi ko nari bagiye kuzana telefoni, turabigenda gute? Ibi bintu biradukora. Iyo mbabara ukambwira ko iwawe w'iki kimara nako ikigoryi hajya bavuze ko ari urugi. Afite ubumuga, ngo afite ubugogi. Ni urugoryi. Ako nawe wishinyagura ni urugogi runo, ako ruri guta inkonda. Usibye n'ubwo dukubiswe, urabona uratari urumara. Tujye tuvugisha ukuri, dukire n'abayobozi niba babazana bavuga ko ari urucu. Ese manu, none se manu ko bagiye kuzana intuza, bagiye kuduhamagaza pandagari? Reka nkubwire kuri kw'Imana, ndabona biraza gukomera. Maze. Ako se kumfata ibi bintu nyine, ndabona biraza gukomera, ntituzagaruka sigo. Niho baranyishe, noneho nigisigaye njyenyine. Ako se ubundi wakigwagiwe, ubundi uko babyabona pandagari? Iturize, mvuye kubahamagariza. Ubwo umva, mvuye kubahamagariza polisi, iraje ibatware, uri kubyumva? Turi bangahe? Urambwira ahantu yagiye, polisi iriza, urambwira ahantu yagiye. Wa wundi mubirizi yagiye. Uramwirukaho muyige, nawe umunzanire. None se ndamuhiga? Ndagufata nyine nawe kugira ngo utancika. Uma nyine nkubwiye, sibyo? Nta nubwo ari njyewe urebye wagiraga wamubwiraga, ahubwo ni umva nyine Oya, nkubwiye. weya, wimbeshye, nawe nabyumvaga, uri kubyumva? Nabyumvaga. Wowe guma ahangaha, polisi iraje. Mwana we, turize, bihorere, nabuhamagarije, baraza bahanwe, bajye kubafunga. Baragufunga. Nimubirizi wamubwiraga ni n'ikigogisha. Nimubirizi wabwira ngo ni ikigogi. Nyine uragenda uzane Mubirizi, maze mubisubiremo, babajyane mwese. Ntabwo uzi aho yagiye. Mubirizi nyine ukanse nsigarana nawe hano. Oya, ndasigara. Uramwiruka wenyine, nawe umunzanire. Ndamwirukaho. Uramwiruka wenyine. None se ubwo yari bigeze ngo nangire? Igiye None kuhagera, igeze hano. Igiye kuhagera. Igiye Ndakoze, igiye kuhagera. Urashaka kuncika? Igiye kuhagera. Igiye kuhagera nyine, wicika buretse. Nese barakurura karuvati cyangwa barakurura mu mukandara? Barakurura mu mukandara. Muri mu kigwapa. Yego. Mu kigwapa nk'iyo. Baragufata bakujyana. Mbese mu kigwapa yanjye twari minda ndirimbo babakeye ndetse amajyaho. Oya, nta kibazo. Man, Wakaze jya. Reba, njye nakase hajya haruguru iriya kugira ngo mbone aho mpingukira. Njye ahubwo mpuye n'imodoka iri kugenda. Kugira ngo ni noneho mabuja araje aramfata ngo arantwara muri wucikopa, kandi wucikopa yanjye ntabwo mperuka gufura mwana. Uri kumva ko noneho panaga ifashe igasanga muri nda yawe, bahita bayica akagira ko ngira umwanda. Umva, siko njye ngiye kwisha ngiye kwisha njyewe mu ntuza mugwi n'abatame b'ibitoki, ntabwo nawe ugihisho wawe. Hari ibindi. Awe. Sha, noneho bansanzemo hano banyica, ni ukuri kw'Imana nta n'ahantu nahungira ndakeka, ariko umuntu ya sha nta hantu naca, ni ukuri rwose kabisa, ahantu hose ubu ndazitiwe. Ariko nanjye ndakoresha buryo ki ku buryo bitarambona birakamesa. Ayayaya, ubundi ngo hajya turi kuzira ikimara ikigoryi gusa, umwanda muri karitsiye. Umwana nkamutuka amushinyagurira ari guta inkweto ayigendera mu isafuriya, nawe se anaribi turabizize kandi na muciko. Ariko buriya buri wese agira imboroso, buri wese agira uko yiborosa. Ariko noneho ariko kanisha batafata no barakura mu nyababyeyi, noneho nabyo noneho barasubiza nzongera kuvuka ryarisa niba ntabwo ifunze kuko muri gereza ujya ibigori buri munsi, buri munsi kabone kuko mbona rimwe ku munsi none ujye batarambona koko. Gaperi narigenje wega gaperi wi mana yanjye we, ariko urazi sha nakunda, ariko ntabwo barabwamfate ngiye kumwiyungaho mabuja. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Kristo nabo bafite umwana we bafite noneho we nako ni umwana nyine nawe ufite ubumuga, noneho nta nubwo azi kurya, nta nubwo azi kurya. Ntabwo azi kurya. Ariko nawe ubwo manza afite ubumuga, naho uriya mukuru wanjye nabwira ngo ntabwo tugiye kumusereza. Yego ko. Ni nawe yagiye Umva, reka kujyanayo. mubwire. Ugende umubwire ko iyo mico atariyo, kandi umubwire ko umwana wese ari umwana. Sibyo, aho kugira ngo mujye mubaserereza, mujye ahubwo mubagira inama, mubahumurize, mubategure mukinane, sibyo? Korata nibyo. Yego nibyo, ntago wabatererana. Nta muntu kwacukaga buriya ngo ni rubirizi sha. Ni mukuru wawe. Rugatuma nsereza uno mwana je, none yambwiye ngo muhe ikigori, muhe ikigori agiye kukirya mpita ngira ngo pfo. Ya baba we, aranamucira. Ngo ni njye wamuciriye ariko yanshutse. Yagushutse kumucira. Niko yanshutse. Ariko mana yanjye, mbega rubirizi. Ziri niyo nkwaye nanjye ndi kumva nakoze icyaha kubona umuntu ufite ubumuga, ariko niba ari uko njye ndiho ndi muzima ntabwo mbizi. Imana imbabarire kuba namushereye. Rwose Imana irakubabarira, gusa nawe umubwire ko ibyo bintu yakoze atari byo, tugomba gufata abana bose nk'abana. Ubundi ikintu tugomba kumenya ko umuntu wese agira imboroso, umuntu wese agira uko yiborosa. Hari uwiborosesa amazi, hari uwiborosesa umucanga, uri kumva? Ariko nyine ubwo ngiye kujya menya ibyanjye nawe umenya ibye, ajya gusereza wenyine. Ntukamwumve ajya gusereza, ujye umureka, ujye umubwira ko ibintu ari gukora atari byo, sibyo? Kujya mureka ku babyeyi cyane ukuntu bakuru. Ujye umureka. Nanjye ariko meze nk'umwana, sindi umwana kaperi, sindi umwana. Ariko nyine kuba uri umwana ntabwo bivuze gusereza, sibyo? Ujye kuba umwana witoze kuba umuntu mukuru, sibyo? Kuvuga amagambo oya, tukana oya. Abana bafite ikibazo oya, tujye tubafata nk'abana nyine beza, nabo nyine nk'uko natwe twavutse turi bazima dufite amaguru n'amaboko, nabo tujye tubafata nk'uko natwe twabaga turi. Urakoze cyane kungira inama mubyeyi, sibyo? Umwana wese ubwo ni nk'undi, kuba yavutse afite ubumuga nawe siwe. Umuntu wese ntabwo yiremye, kandi nta muntu wihitiramo uko avuka. N'umuntu wese urabona buno butumwa turi gutanga ajya amenya ko umuntu wese ufite ubumuga bose ari bamwe. Bose ni bamwe. Ahubwo umwana ukorerwa ihohoterwa ufite ubumuga akwiye ko umuntu ukorerwa ihohoterwa, umuntu umukorera ihohoterwa akwiye kugira ute? Kujyanwa mu bushinjacyaha.